Uri kandi ukonje nsange warakaye, ukonje nsange warakaye, gusa wowe koko ntiwanazana agatekano. Ku buryo wagihunyira wese ugomba kunyita sha. Ni wowe wambyaye, ni njye wakubyaye. Wa mushinga wugeze he wo kunshakira ihoho nyine ruruta nyoko? None se asate nyine umuzungu. Uraho uragaramye umuzungu neza. Ku buryo se Hano kwa Senyenzi se ntabwo hasanzwe hazi kandi. Nyoko ari mwiza sha, nta mukobwa ushobora kubona umeze nkawe. Nitwa Papa Bizuru, njya muri no hose baranzi ko ngenda umuntu w'umugaga. Nose None ibyo bizuru nibyo uje kundata? Mwene perezida w'abagaga ino muri izi karitsiye, icyororo kimvaho ni abana bafite ubwenge. Urumva rero tubyaye abana, ejo twabyara na perezida. Ubuzima shaho ntabwo nabumenyereye. Bizuru, Bizu! Gusa wowe kuguhamagara ni ukwitabisha amaguru nk'imbwa. Se noneho ko ndi kubona harakaye, byakugendeye utuzi ko wajya neza neza, ni akavumvuri kari shaho ujya utuzi. Ubu urakajwe n'iki muri aka kanya koko? Sha ninde, njye narakubyaye, ugomba kujya unyita sha. Umuntu yego. Uzi ko nakumena iryo Umuntu jisho. aba yibeshya, ariko nyine nawe uba ugomba. Nose uri kandi ukonje nsange warakaye, ukonje nsange warakaye, gusa wowe koko ntiwanazana agatekano. Ku buryo wagihunyira wese ugomba kunyita sha. Ni wowe wambyaye, ni njye wakubyaye. Reka ibyo tubyirengagize. None wa mushinga wugeze he wo kunshakira ihoho nyine ruruta nyoko? Rimwe riruta nyoko n'irindi. Rero ndi kukubwira rero, ejo bundi nabonye umukobwa neza, mpita mba nk'urubaga. Wowe sha, ubwo niho ndi kukubwira. Uwo nguwo rero, ejo bundi uriya mugabo urareba Senyenzi na Rukariyo, ejo bundi bari baje baraterana, bareba uwo mukobwa, baravuga ati bamukubaruyeho neza neza. Aba ari njye bamubarura? Kuko Ni cya yewe kindi cyo kwa Ntuze, cyo kwa Bitabizirihanda se? Njyewe ejo bundi natanze amadolari 3 ngo bamukubarureho. Nyine ndi kukubaza, ni kimwe cyo kwa Rutazihanda kimeze nk'igisukari majyani neza neza. N'ubu N'ubu wagira ubumuzi n'uwo nguwo. Ku 50,000 ntabwo wajya kumushaka, nongeyeho ibindi 50 bibaye 100. Uretse, ongeraho nk'150. Ayo ushaka yose ndayagura. Ayo. Ndemera nsore muri ibi byishimo, nta n'ikintu na kimwe wabigura. None se nta nomero yo wazanye waba warabonye? Siraho ni 50, nomero se ndayifite, humura, siraho. Ye, zananye yezane. Siraho ibindi 50. Ibintu 50 se bibiri by'itanu? Nose si byumvikana kandi. Nose niko kumunteretera, uraba umuntereteye. Njyewe Ntacyo. ndi kukubwira ko natanze Ntacyo. amadolari 2. Ntacyo bizuru, nawe urasetse. Oya, nanjye ndakubuza, amadolari 2 ari amafaranga. Ayo washora yose, upfa kumbwira ko ari we wazanye, urumva uwo mukobwa ari we wazanye. Ayo niba ushaka imyaka na miliyoni najya no kuri banki, urumva, ariko uwo mukobwa nkamubona, kuko nyoko kuva yapfa ntabwo ndigera nishima na gatoya, urumva numva ko mbaye mu bugoryi gusa. Reka tugende ujye kumunyereka. Tugende. Wari utumye ndakinga wacyana we. None se asate nyine umuzungu. Uraho uragaramye umuzungu neza. Ku buryo se Hano kwa Senyenzi se ntabwo hasanzwe hazi kandi. Nyoko yari mwiza sha, nta mukobwa ushobora kubona umeze nkawe. Yari mwiza cyane. Wagira ureka kugenda unsebya, ariko wumva ndi kugenda na cya Pere. Ese ubu uri kunsebya gute? Ariko muzane, ntabwo muzasuzugurana. Gute se? Erega ni umukobwa, noneho uramureba ugahita uvuga ngo ni wowe kwaguhaniye. Ejo bundi Karaveri yari ari kumushaka, namubwira reka. Zirasa cyane cyane nk'imitoma nta Cya Karaveri cya muntu ndagikatira. Ahubwo, papa, ni umukobwa. Mureke sha. Ni hoho se ku buryo aruta mama wawe neza neza makwe? Kwa Senyenzi. Yo, Senyenzi dore Tugende. ngo yabyaye neza. Tugende. Bya 20,000 byawe urabiriye. Twaravuga ngo nushakira umukobwa. Erega ndi intwari. Ndi intwari rwose. Ariko ntuzane indaya, tujye kureba umukobwa. Ntacyo tugenda. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Makuru yanyu se? Makuru ni meza. Yewe, mama na papa ntabahari. Ntago ari bo tuje kureba. None se uwo muje kureba mungana n'indi? Tungana. Ese ubona wowe tutari mu kigero kimwe? Usibye ko wowe wenda uracyakura, uracyari n'umwana, ariko mu kigero cyawe, ariko urumva ko irangamuntu niba uyifite bere mu murongo twaganira. Muganira nande? Eh? Muganira nande? Nibyo, ni utuntu nyine nanjye kukubwira runaka. Njyewe ubundi nitwa Papa Bizuru, urumva? Nitwa Papa Bizuru, njyewe muri no hose baranzi ko ngenda umuntu w'umugaga. None se Ubundi ibyo bizuru nibyo uje kundata? Ngende perezida w'abagaga ino muri izi karitsiye. Ubwo rero abo uri gushaka bigendeye, sinzi icyo uri gushaka. Ikize ntagushaka. Ushaka? Ikindi utari wowe nashaka, ni wowe ndi gushaka. Wibeshye ku nomero. Ese kutagira n'isoni, uje kuganira n'umwana nkanjye, ni iyihe mishinga twagira? Niyo mishinga ahubwo abana bato ari bo baba bazi ubwenge, bafite ubwenge nyine, batekereza bakagera kure. Muba mwishakira ivi na ivi gusa, mama na papa ntabahari, genda. Oya, ntago ari ibyo ngo Genda. Ndeka kukubaza. Buriya rero njye bundi sibyo no kugira Bizuru uba uwa mbere muri iyi karitsiye yose, niyo mwana mfite muri iyi karitsiye yose, uturutse Nyamasheke kugera Rusizi, Karongi na Kigali, ubundi ageza mu ba mbere, ari uwa mbere mu ishuri. Urumva rero ko njyewe icyororo kimvaho ni abana bafite ubwenge. Urumva rero tubyaye abana, ejo twabyara na perezida. Uwo nande mubabyarana? Ah, nkiriwe ntinda muri bake, umwana wanjye Bizuru yarakubonye aragushima. Amubonye rero arambwira ati: "Papa rero, urumva ko nabonye umuntu wasimbura mama mu rugo rwawe, akaba perezidante w'abagaga nk'uko nawe uri perezida w'abagaga." Ndamubwira ati: "Nta kibazo, nanjye None najya." se ubwo uwo mwana utazi kwivugira ni nde? Ntabwo ari umwana, ni njyewe waje. Yabwo we namuhaye ikiraka cy'5000 aza kunshakira, yakubwira ukuntu isi ari gushaka umugore. Ntabwo ari umwana. Umwana se mwavuga ni nubwo aba uwa mbere mu murenge no mu kagari, ariko n'ubundi ni umwana, afite imyaka 12. Urumva rero ntacyo mwavugana. Nta nacyo pe, wabimenya. Nta n'ibyo ngikeneye kuvugana nawe w'interese se. Njyewe ndacyakeneye kwiga ibintu byinshi, ndacyafite imishinga nshaka kubaka. Ntabwo umuntu nkawe rero wanterese se. Ni Mugenda. ukuvuga ngo muri iki gihe kubona umuntu ugutera mu zindi nzego, ugahita utangira, buriya gutangira ku kintu ntabwo ari nko gutangira kuri zeru. Utangiye ku mitungo mfite utekereza, urumva ko wazagera ku bintu runaka. Ubu si igisaza nkawe cyangeza kure. Tumuka, agenda. Si ubu papa ubona utari imbwa? Kubera iki? Njya nibaza ukuntu mama wamuterese. Oya, washatse inshinzi. Ikintu cy'igisaza ngiruka gutereta, yakora muba munasaziye ubusa byo. Ubu umukobwa kugenda ukamubwira wowe my honey, byakunanije iki koko? Erega twarashaje, twarabyibagiwe. Njyewe n'ubundi mbonye ubwonko bwaratobamye da. Tambuka tugende njye kukwigisha.